Ni Rayon nkuru igomba gutsinda Gorilla kandi ikanayitsinda yemeza nk'ikipe nkuru. Hari umuntu hari Niyo mpamvu rero ba Pascal, uretse wenda habura iminota 5 watsinze 3, ukavuga ngo reka dupfe gushyiramo Pascal. Ubwo rero Rayon Sport, ubwo narimo mvuga ngo turebe 11 bashobora kubanzamo ejo. Mu izamu, Pasi. Ntakorwaho. Nakorwaho rwose. Kabiri Omborenga, Ganijuru gatatu. Kanijuru gatatu. Nsabimana na Omar Nyenge. Cyane, muri defense. Sefu gatandatu. Yego. Cyane ko mugenzi we yanavunitse nyine. Umunani Richard. Yakomeretse. Umunani Richard, karindwi Iraguha, kubera ko Haruna nta myitozo afite ihagije, yaza kuba yarakoze imyitozo cyane nurusha abana. Ganijuru agomba kwicara Iraguha. Ubwo si uruhande bazarushisha wundi? Urundi Ko ruhande. ni ko nayo Iranga nta myitozo afite. Ah, wahengeka. Gundogan. Ahubwo icyenda nzakina wundi. Icyenda uzi ko nta mataka n'umwe. Oya, ukuntu imyitozo bayikoreshaga bisa nkaho papure bamaze kumubwira ko ari ugomba, uko byagenda kose, Mu gihe umunsi ataraboneka w'ejo 10. agomba kubafasha Ubwo kugera ku Gundogan icyenda. Rero naguma aho ngaho, Pascal 11. Pascal. 10. Petit. Fisto, umunani Richard, 10 Fisto, icyenda Papley Rukundo Abdurahman, karindwi. Haje uruhande rumwe, urundi Pascal. Nubwo impande zoroshye ni izo zakina. Mu minota nyuma Iraguha na mu Pascal. minota nyuma bagaha n'abo ba Haruna iminota bagakina. Ba Haruna rero bashya bakabaha nabo iminota ya nyuma. Reka akazuba. Buriya ntibazakubeshye, umukinnyi w'umupira w'amaguru wabigize umwuga, nubwo wenda yaba atari gukora imyitozo mu ikipe, aba ari gukora imyitozo ku giti cye. Iyo ku giti cye. Kandi iyi mikino iba ari ama match amical nyine, iba ari imikino ya gicuti. Ntibigutangaze fundi wa soka match y'ejo, simvuze ko yabanzamo, ariko ntazabura iminota nyinshi. Ntabwo yayibona. None se abafana ba Rayon bazaba baje kureba iki? We na Irenga. Abafana ba Rayon mu bo bagomba kuza kureba, Haruna agomba kuba arimo. Kanga batamubonye na Haruna nayo yaba ari ikibazo. Cyangwa se ugasanga nka Omborenga ejo bamushyize kuri kabiri, nka Serumogo bamushyize karindwi. Nabyo ushobora kujya kubona ukabona arabikoze. Kubera ko Iraguha nta mbaraga, nta musaruro. Ntabwo haje, ntabwo ari Ntaguha abo Sinzi nibo abakinnyi sinzi ko azaba ari no muri ari mu plan ikipe z'abatoza rwose. Ari mu ikipe itari ku rwego rwe. Wamugira inama yo kujya muri Rutsiro ka Ashobora kuzaba nka Pamu, arahari nyine, umukinnyi wa APR, arahembwa, ariko ntari muri plan Ni umukinnyi mwiza mu myitozo. y'umutoza. Ubwo rero abo nabo ashobora guhembwa rwose iyi saison, ariko Rayon Sport ibikoze neza bamubwira bati: "Shaka aho tugutiza uzajya gukina." Na Kanamugira, abo ni abakinnyi akwiriye kwicaza akababwira ati: "Mushake ikipe, turasigarana Kabange, dusigarane Master." Na Master nawe akwiye kugenderwa, akagira abakinnyi batoya. Ejo narebye mu myitozo Master ya Rayon Sport, Master burasha, Master avamo umutoza mwiza niyo ari gukina. Ni siniya Niyo ari Master. gukina aba ameze nk'uri gutoza, ati: "We haje ubona ibintu ukoze, wakwiye kuba ukoze ibi n'ibi n'ibi n'ibi." Erega Rayon yarayibarusha abo bose. Master abaye muri Rayon Sport itwara igikombe cya shampiyona kwa Masudi. Hitimana aduhaye igitekerezo cyiza cyane, na Bugingo akwiriye kuba 11. Na Bugingo bwo azakina 11. Cyane, kuko Bugingo uzi ko asatira cyane, akunda gukina ajya imbere, gutanga amapasi y'ibitego. Akina nka Christian rwose. Akwiriye kuba ari kuri 11, noneho Serumogo ari imbere ya Omborenga, noneho ukaza gusimbuza ushyiramo Haruna na Erenga ku mpande nyine, karindwi 11, keretse habaye ikibazo kuri Richard, nibwo Haruna yajya ku munani. Ariko reka tubare Haruna nk'umuwinga. Iyo rero yabikomeye kurusha kuvuga ngo Serumogo ari kuri benshi, Bugingo Hakimu ari kuri benshi, kuko ba winga nta mbaraga nta Pascal ari muri Rayon adakwiye kubona Rega muri oya. Rayon Sport. Oya, ashaka kuba Pascal ntabwo ari umukinnyi mubi, ariko nanone ni umukinnyi utavuga ngo niwe Rayon Sport ngo irambirijeho Muri ku Rayon mpande. azagwingira, kuko aribeshya ngo ni umukinnyi wo kurera, ariko Rayon ni ikipe y'igitutu. Pascal akwiriye kurerwa mu ikipe nto idafite igitutu. Pascal Yageze mu buriya division. agiye ngo deuxième, ako kazuku deuxième yamanutse cyane buriya. Karega Pascal rega muri za Gorilla yatera, ndetse muri Rayon Sport imikino ya nyuma ntiyasimbura, ukabona ni umukinnyi mwiza. Muri Gorilla nibyo yasimbura, yajya asimbura muri Gorilla. Ari ukwibeshya. Izo za Marine Ari yakira. ukwibeshya ngo uzakurira muri Rayon gute se? Rayon Sport iranganya induru zikavuga, muri Rayon gute? Nta mwanya ufite muri Rayon. Turamushaka mu mukino wa gicuti ejo kubanzamo, tukabona ko ntabwo ibiro bye bishyitse, kuko ni Rayon, si umukino wa gicuti gusa, niho hantu ureba ngo Rayon Sport yaseze itaha, turatangira gutegurira hano. Ni Rayon igomba gutsinda Gorilla nubwo ari umukino wa gicuti. Ni Rayon nkuru igomba gutsinda Gorilla kandi ikanayitsinda yemeza nk'ikipe nkuru. Hari umuntu hari Niyo mpamvu rero ba Pascal, uretse wenda habura iminota 5 watsinze 3, ukavuga ngo reka dupfe gushyiramo Pascal. Hari Katube umuntu gushyiramo hari umuntu uduhaye Iraguhaye. ubutumwa kuri YouTube, aravuga ati buriya. Uwitwa Mitima ushobora kuzamugendekera nka Nishimwe Blaise. Aha, ese uba ari hehe? Nishimwe Blaise nawe yagiye muri uwo murongo wo Yabuze kuvuga abajyanama. Kandi ngo niba batamaye ibyo bagomba kumpa ngo sinkora imyitozo. Na se wakamugiriye inama ngo yavuze amagambo mabi, yaravuze ngo niba mutamurekuye, niba ngo n'ubundi ngo azagenda. Nawe ukibaza izo nama Yesu za yagiye. Mateso. Nawe ari mu barushaho kumuca mu mutwe. Umukinnyi afite amasezerano ya Rayon Sport, ni ikihe gitutu wamushyiraho kuvuga ngo Rayon Sport yamurekuye? Ritade ko atari ba bandi bahuzagurika. Wasinye imyaka 3 muri Rayon, nisoza uzagenda, ariko uyu munsi utarayisoza, kugura amasezerano n'amafaranga nayo. Burezi yararangiye. Ubwo rero ni nk'ibi ya Mitima nuso uri mu mwaka wa nyuma. Kuko wakwiye kuba uri bumeze neza. Umwaka wa nyuma nudakina, ariko niho ubona ko abakinnyi bo mu Rwanda ari ibibazo. Abakinnyi bacu iteka abenshi basoza nabi. Umwaka we wa nyuma ukina nabi kandi ariwo ukwiriye kumugurisha, utuma bamwongera amasezerano cyangwa andi makipe akamukenera. Reka mbereke urugero: Arsene hari n'amahirwe burya azamo. Saison ya nyuma Arsene yakinnye neza muri Rayon, yagize amahirwe yo gukina, ntawugera abona umwanya ubanzamo, bituma na APR imubengukira mu Erega niwe wari top scorer wa Rayon Sport wenda mu bari basigaye. Vumbu wenda amurushaga ibitego, ariko niwe wari top scorer, afite ibitego bye bitandatu niba atari birindwi. Kubera ko yasoje neza, abona umwanya wo gukina. Wowe Mitima ugiye gusoza udakina, wowe ubwawe uteje ibibazo hakiri kare. Umuntu urahembwa, iyo aza ko ngira reka nzi ndavuga se yaba yishyuza Mitima Isaac, bakumpera ubutumwa, ndagukunda cyane, urabizi uri inshuti yanjye, ariko ishyuriza mu Nzovu ukora tizi, kuko Rayon Sport ikwishyuye uyu munsi, ibyo kumbwira ngo uri gukora individuelle nibyo uri kuzikora, ariko ikibuga umutoza mushya naza agasanga ntuhari, agatangira gukora ikipe, agatangira gupanga ikipe ya saison itaha, utaratangira tizi, urumva bizagenda bite? Ari gukorana n'uwitwa Kevin hariya Kicukiro rwose. Kevin Derushibura? Oya, Kevin Muhire. Baba bari gukorana imyitozo. Bahuje ibibazo. Abasiniya ba kipe bakongwe. Abakongwe. Ubwo 11 wapanze ute? Kazu gisubiriremo abantu. 11. Iyo utekereza inyuma y'ejo. Haroroshye. Biroroshye: umuzamu Birumvikana Pasiya rwose. Umurundi, kabiri Omborenga, gatatu Ganijuru, kane na gatanu Nsabimana Aimable, kane Nyenge, gatanu. Buriya Kadimu ntibashobora kumushyiramo? Oya, Kadimu ni ikipe nk'umuntu usanzwe mu ikipe. Byararangiye. Bazasimburane. Kadimu ni uwa kabiri. Gutangira gutegura izamu rya Pasiya. We niyo utegure kurwanira uwo mwanya. Pasiya nakora ikosa azabanzemo. Gatandatu Sefu, karindwi Serumogo Omari, Serumogo Ali Omari, umunani Rishari, icyenda Rukundo Abdarahamani Papley, Papley. 10 Ishimwe Fiston. Gundogan. Kari 11. 11 Bugingo Hakimu. Kipe ze siyo ngiyo. Abasimbura baba winga ni Haruna Niyonzima kuri karindwi, 11. Uriya mushyashya Eranga. Elanga. Na Pascal Messi. Na Pascal Messi nta mwanya afite ahantu hari Haruna na Elanga. Ajye mu bana. Eh? Nanjye mu bana ntabwo biragoye. Abo basimbura, cyangwa se Messi yasimbura mu gihe Richard yarushye, Haruna akajya ku munani. Kubera ko nta bakinnyi benshi bafite, Messi agomba kuba ari muri groupe. Mu basimbura agomba kuba hari. Agomba kuba hari. Birumvikana agomba kuba hari kuko nta bakinnyi bahari. Ariko se Messi abasimbura ni ba Kabange, ni ba Ba Master, Master. Ni ba Messi, abo ngabo na Roger wenda ubwo azaba ari umusimbura. Ntabwo izaba ifite abasimbura benshi. Se Charles Bare kuki atakoze kandi ari nasi? Saison yaratangiye ari ino. Shokora Bugande. Iriya mikino se yo kumumena. Oya, iriya mikino yo ku reka Mahoro niyo tugaruke mu.